Ikigo Hillside Schools Matimba cyongeye kubaha ikaze ku isoko y'ubumenyi. Babyeyi mwese mufite abana bagejeje igihe cyo gutangira amashuri, tubahaye ikaze mu kigo cyacu. Abaturuka mu ntara banyura mu mujyi wa Kigali, kandi nta mpamvu yo kujya Nyagatare, kuko byose muzajya mubikorera igikono muri etaje yo hejuru ya Rwanda Form. Tubafitiye amashami akurikira: HEC, MEC ndetse na REC. Abifuza ubumenyi ngiro kandi namwe tubahishiye byinshi, imyuga itandukanye harimo gusudira, kudoda ndetse n'ibindi byinshi. Ku bindi bisobanuro hamagara 0788 30 35 16. Ikigo Hillside Schools Matimba giherereye mu karere ka Nyagatare mu ntara y'Iburasirazuba mu murenge wa Matimba, ni haruguru ya gare ya Matimba. Hillside Schools Matimba, invest in education. Come on, baby, say my daddy sugar. Lovely, lovely, baby, we did it as a mawera. Come on, baby, say my daddy sugar. Lovely, lovely, baby, we did it as a mawera. Twongeye kubasuhuza rero bakunzi ba Good Rich TV. Reka tubabwire ko uyu ni umwanya w'ikiganiro The Talent Show. Nk'uko mubona kuri screen yawe, ushobora kuza kuduhamagara kuri 0788 75 4 3 5 cyangwa se ukohereza ubutumwa bwawe
kuri WhatsApp aho urimo uri butubwire ukaduha ubutumwa bwawe kuri 0 7 8 4 2 7 5 5 0. Ikiganiro ni The Talent Show, njye muri kumwe nawe nkabandi Prince P. Rero ni nyuma y'indirimbo ya Tera ndetse no kwamamaza, umuterankunga wacyo akaba ari Hillside Schools. Mumaze igihe kinini mubona ubutumwa bwinshi, itangira ry'amashuri ryarageze. Babyeyi rero reka tubabwire ngo abana banyu nta handi hantu bagomba kwigira uretse kwigira mu kigo cya Hillside Schools. Hillside Schools ni ikigo cyiza, ni ikigo giherereye mu ntara y'Iburasirazuba, ikigo gifite akazaza cyangwa se gifite future. Akaba ari ikigo kandi kirererwaho abana b'ingeri zose, kuva mu mwaka wa mbere ndetse na nursery kuzamuka kugera mu mwaka wa gatandatu wa secondaire. Hagati aho ngaho reka tubabwire ngo turaza kuza kuba turi kumwe n'umutumirwa n'ubundi na the owner of the school. Hagati aho ngaho reka tubabwire ngo mu minota mikeya nawe araba asesekara muri studio za Goodrich TV. Njye turi kumwe dukomezanyije nk'abandi Prince. Mukanya reka nze ku buhanga bw'ibyuma tuzamura akaririmbo gatoya cyane, ubundi ndahita ngaruka mbabwira byinshi mu bijyanye na The Talent Show y'uno munsi, mbabwira amwe mu mateka cyangwa se bimwe mu bigwi by'abantu bafite impano zitandukanye. Keep in touch. Ya turagarutse rero n'ikiganiro cyacu, ikiganiro cyacu ni The Talent Show, muri kumwe nanjye Prince P cyangwa se Imanayunda Jean Paul. Reka rero tubabwire ngo ni ikiganiro The Talent Show, aho ushobora kuza kutubwira utwoherereza ubutumwa, warangiza ukatubwira impano wifitemo, ndetse ukaba wazaba n'umutumirwa muri studio za Goodrich TV ukagaragaza impano yawe. Mwagiye mubona abantu benshi bagiye baca mu kiganiro The Talent Show hamwe na mugenzi wanjye Hilson, ariko muri kano kanya tukaba tutari kumwe, akaba nawe yagiye mu bundi butumwa bw'akazi, aho nawe agenda bategura byinshi bitandukanye. Reka rero tubabwire ngo mu kiganiro The Talent Show cy'uyu munsi, ese wowe waba ari iyihe mpano wifitemo? Ushobora kuba wifitemo impano nyinshi. Twagiye tubabwira impano zitandukanye, nk'abantu bashyira amamodoka muri parikingi batareba, nk'abantu bazi kwigana inyamaswa, nk'abantu bazi gukora byinshi bitandukanye. Umuntu ashobora gukoresha udupapuro akakwereka ikintu runaka cyangwa se agakora design runaka. Ariko noneho kuri ubu ngubu basigaye ari n'impano z'abantu basigaye bazi gukora ibintu bijyanye na art cyangwa se ubukorikori, aho ashobora gufata igiti akakibyaza umusaruro, ya mpano ye ikamukiza, ya mpano ye ikagera urundi rwego, ikamuvana ku rwego rumwe ikamujyana ku rundi. Mukanya rero narimo ndababwira nti umuterankunga wacu ni Hillside Schools. Hillside Schools rero nk'uko nababwiye ni ikigo giherereye mu ntara y'Iburasirazuba, akarere nta kandi ni Akanyagatare, umurenge nta wundi ni uwa Matimba. Rero iyo uva muri Kigali uragenda ukagera muri gare ya Matimba, warangiza wowe hirya yawe hari Hillside High School. Ugeze rwose iruhande rw'iyo gare hari Hillside High School, noneho wazamuka ukomeje ku isoko gatoya, haruguru y'isoko hari Hillside Day and Boarding Primary School. Urumva ko ni ikigo cyuje ubukombe, kandi tukababwira ko ngo ari n'ikigo mu minsi mike gishobora kuba kirimo kugenda kibategura ibyiza byinshi, aho ushobora kuzahiga ndetse na kaminuza ukaba wayihigira. Urumva rero ni ikigo kirimo kugenda kidutegurira ibisha byinshi, yomba ntararangije kwiga cyangwa se bafiteyo ama PhD n'ibindi, nanjye nakabaye nkomeza kujya kuhigira. Nk'uko nabakomeje kubararikira, turibuze kuba turi kumwe n'umutumirwa muri kino kiganiro cya The Talent Show kuri uno munsi kuri Goodrich TV. Reka nkubwire nti ese noneho wowe waba wifitemo iyihe mpano? Njye nshobora kuba nifitemo impano yo kubyina, nagiye mbibereka kenshi ndushanwa na mugenzi wanjye. Wowe se wifitemo iyihe mpano? Hari uba afite impano yo gucuranga ariko akaba adafite ijwi riririmba, nawe ugomba kubyaza impano, ugomba kubyaza umusaruro iyo mpano yawe. Hari umuntu wigiramo impano yo guhanga udushya, guhanga udushya ugasanga aragiye afashe nk'ibirere abikozemo inzu ya Kinyarwanda. Tumenyereye ko mu Rwanda nyakatsi zaracitse, ariko hari ibisigazwa ndangamurage, sibyo? Hari ibintu biranga bifite bikiranga umuco wacu, nko kwerekana ukuntu amazu ya kera yari ameze,
kwerekana ukuntu kera bavugiraga inka, kwerekana ukuntu inyambo ziyerekaga. Ibyo byose hari abantu basigaye bazi kuvuga ngo tubibyaze umusaruro kubera ko tubifitemo impano, akaza akaba yakwivugira inka, abantu mwese muri aho mugafasha. Noneho tuve ku mpano yo kuvuga ngo wenda umuntu arabasha kwivugira inka. Nitujya ku mpano yo kwivugira inka, abantu bo mu Mutara cyangwa se abantu bo mu gihugu cy'Ubugande bashobora kukubwira bati hano iwacu ni ibyo gusa. Kuko umuntu ashobora kuza akakubwira mu Runyankore, yakubwira mu Runyankore ukavuga uti dore umuntu kweri. Undi nawe yaza yakubwira mu Rukiga akakubwira ati dore kweri. Urumva rero n'impano ziba zitandukanye, ariko ntabwo ariko buri wese abaziki. Ntabwo ariko buri wese abafitemo iyo mpano. Nkuciriye rero ku mayange, reka nkubwire ngo ikigo Hillside Schools nk'uko gikomeje nacyo guteza imbere impano z'abana b'abanyarwanda zitandukanye, twakubwira ko harimo abana bazi gukora ibintu byinshi muri iki kigo. Mubyeyi rero, turacyari mu itangira ry'amashuri, birashoboka ko umwana wawe ushobora kumujyana kuri iki kigo. N'ubu ngubu amahirwe yawe aracyahari. Wenda ikindi kintu gishyashya navuga ni uko muri mu manota yasohotse muri uno mwaka, Hillside Schools abana bose batsinze ari first class. Amanota 5 benshi niyo barimo. Urumva rero ni ikigo cyuje ubukombe, ni ikigo gifite imbaraga koko, gifite abarimu b'inzobere, gifite abayobozi bakurikirana abana umunsi ku munsi. Agashya noneho kari muri uno mwaka. Iyo twe twarahasuye, turahakorera, turagenda turareba neza ese koko izi mpano z'aba bana nk'uko babivuga zizajya zitezwa imbere gute. Twababwira ko nk'abana bazi kuvuga cyangwa se hari abana babazi kwigana. Ubushize twabazaniye Teta Lecho Gashumba hano muri studio za Goodrich TV, mwabonye uburyo cyari umwana uzi gupresenta amakuru cyangwa se uzi gusoma amakuru. Icyo gihe nibwo Mr. Perezida wa Amerika kuri ubu Trump yari ari mu rugendo rwe rwo kwiyamamaza, ariko wabonaga ko umwana yabasomeye amakuru ababwira uburyo ki Trump na Clinton na Hillary Clinton barimo kugenda bapigana mu bijyanye no kwiyamamaza mu maleta atandukanye agize Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mwabonye ko rero izo mpano zirahari, kandi mwagiye mubona n'abana biyereka, mubona abana bagaragaza fashion, bagaragaza imyambaro ya Kinyafurika, bagaragaza uburyo ki umuntu ashobora, kandi tubabwira ko iriya modeling mwabonaga yari ikozwe mu mashuka. Urumva rero hari abantu bifitemo impano yo kugira gute yo kudesigninga. Noneho reka nkubaze wowe kuri uyu munsi, nkubwira ngo nyohereze ubutumwa bwawe kuri 0784 276 5050, umbwire ngo mfite impano iyi n'iyi, uhamagare. Nuhaduhamagara turakwakira, nawe utubwire uti impano dufite ni iyi ngiyi. Reka tukubwire ngo muri The Talent Show, nk'uko twakomeje kugenda tubabwira, tugiye gutangira gutegura amarushanwa atandukanye, amarushanwa muzajya mugezweho n'ubundi n'ikigo cya Hillside Schools. Ayo marushanwa azajya abateye gute? Azajya aba wowe uzajya uza ugaragaza impano yawe. Impano yawe uhatane n'abantu muri grupu imwe mu mpano, nk'uko tujya tuvuga ngo ni derby. Nimba ari abanyamivugo, ushobora kuza ukavuga umuvugo mu mutwe, tukareba ese koko bitewe na topic tuguhaye, ubashije guhita uhimba ako kanya, uwinjira mu nsanganyamatsiko tuguhaye twebwe, noneho urangije uradukomvenga, uratwigisha, turafashwa. Noneho ushobora no kuba nanone ufite impano yo gukora udushya binyuze mu byo uzi. Reka nkubwire ngo hari abantu bazi gucura beat mu kanwa. Iyo ni impano ikomeye cyane. Umuntu akaba akicara hano akagukubitira beat iciye mu kanwa, warangiza nawe ukavuga uti kweri uno muntu ntiyatare. Ese urambwira ngo nimba umuntu afite impano yo gucura beat mu kanwa, uwamwegereza producer awe akajya acura beat mu kanwa, producer yabyumva agashyira mu byuma, urambwira ngo uwo muntu yaba ameze gute? Ntabwo mwakungikanya. Urumva rero impano zitandukanye, inshuti zanjye, impano zitandukanye ziba zigomba kugenda zigira gute? Kugenda zikuzamura, kugenda zigira byinshi nawe ubwawe zikuzamuramo, kandi ukareka kuzamuka mu buryo bwa ya mpano gusa, ahubwo no mu buryo bw'amafaranga. Ibintu byose tubikora kubera iki? Amafaranga. Nimba uri umuntu uzi kubaza agatutsi nicayeho, birashoboka wenda gakorewe hanze, ariko wowe nk'umunyarwanda ukaba uvuga uti ngiye nshobora gukora aka gatutsi kabisa, principe urabona yicaye ku gatutsi keza kari kuri standard iri international, ariko noneho nanjye ngiye gukora ino design
njende nyiba murikire mbabwire nino ni made in Rwanda urumva ni impano yawe tugira amahirwe turi mu gihugu cy'amahoro turi mu gihugu cy'umutekano turi mu gihugu cyuje ibyiza ibyiza byinshi igihugu kiguha gukora barakubwira hanga umurimo bakakubwira hanga gukora higa ibigega bitandukanye biratera inkunga ariko noneho urumva za mpano zawe nawe ubwawe ni wowe ukwiye kugira gute ni wowe ukwiye kwizamura ni wowe ukwiye kuvuga ngo nanjye ubwanjye ngiye gukora iki ngiki tugaruke ku kigo cya Hillside Schools nkuko ari umuterankunga w'ikiganiro The Talent Show twakubwira ko atari mu Mutara gusa iki kigo gikorera ahubwo reka tukubwire ko nkuko twabibabwiye gifite office cyangwa se gifite ibiro hano I Gikondo ku nzu ya Makuza muri etage yo hejuru kubiyandikisha rwose uri muri Kigali ushobora kugira gute ushobora kugenda umwana wawe bakamwandika kandi noneho ikindi kiba kiyongereyeho nuko umwana wawe aba afite ububasha bwo kuzuka mwandikisha aho ngaho bo bakamufatira imodoka cyangwa se bakamuha transport imukura aho ngaho ku cyicaro cyangwa se kuri office ikamutwara no ku ishuri ikamugezayo ikamuhereza abarimu bafite ubumenyi cyangwa se abarezi bafite ubumenyi n'ubuhanga bwo gukora byinshi kandi byiza aha turacyakomeje ikiganiro cyacu The Talent Show nari ndimo ndakubwira cyangwa se nkutera inyota y'uburyo kibwo wowe ubwawe y'uburyo wowe ubwawe ushobora gukora ibintu bikagira gute ugakora ibintu bikakunyura kandi bikaguhesha amafaranga yawe bikaguhesha uburyo bwinshi ushobora kuzamuka mu bukire binyuze muri ya mpano yawe reka nkubwire ufite impano yo gusiganwa ku magare dufite abahungu b'abanyarwanda barimo kwitwara neza cyane mu ruhando rw'amahanga ese wowe kuki utajya mu muhanda ngo unyonge kuki utajya mu muhanda ngo unyonge ya iyo mpano akaguruka gashobora kukuzamura reka nkubwire indi mpano ushobora gukora ushobora kuba ufite impano utabyizi atari ngombwa ko wagize gute atari ngombwa ko wabyigiye ushobora kuba uzi gushushanya ngereka nkubwire ngo nimero ubona kuri screen yawe niba uzi gushushanya koko wowe twoherereza ubutumwa ku buryo tukubwira ngo ku cyumweru ngwino hano muri studio za Goodrich TV uze utwereke ko kubuhanga ufite mu gushushanya dushobora kuguha iminota 5 tukakubwira tuti shushanya ikintu cyose ureba hano muri studio za Goodrich TV nudukonvenka koko nta kindi dufite buriya akantu wenda dushobora kugira gutya tukavuga tuti no muntu kweri nkuko afite impano yatangiye gusogongera ku byiza bya The Talent Show ya The Talent Show ni ikiganiro cyiza ni ikiganiro kigukangura koko mu mpano yawe akaba ari ikiganiro wewe wigaragazamo reka ngaruke ku mukobwa twigeze guhostinga muri studio za Goodrich TV umukobwa w'umwe MC Master of Ceremony ariko yaratubwiye ngo ni Miss of Ceremony urumva rero ko ariko umukobwa yaraje koko nawe ubwe akakubwira ukumva ko ari umukobwa ufite agashya ari umukobwa we niyagiye kuba Miss of Ceremony ntabwo yirirwa yambara imwe bya gikobwa ayambara tie agafunga ikote akagira gute yarangiza koko akagenda nimba ari ukwivugira inka akazivugira nimba ari ya misa akaba umuhereza w'amagambo agahuza abasaza bakavugana ukumva koko ko ari umukobwa winjiye mu muco nyarwanda kandi nawe akabijyamo abikunze ese iyo mpano urakeka guhagurutsa nk'uwo mukobwa urakeka ari ibintu biba byoroshye ndeje ubu ngubu urumva ko yarangije kwiyubakira izina ni umukobwa warangije kuvuga ngo njyewe nzarya ibiturutse mu mpano yanjye nifitemo nta kindi gishoro igishoro ari ubushake igishoro ari ukuvuga ngo ndimenyekanisha ngaragaza impano yanjye nimba nkoze mu bukwe bumwe mu kandi kanya ntakora mu bundi nimba ngiye kuba MC mu birori runaka ejo ndahamagarwa mu nama runaka ngiye kuba umuhuza w'icyo kiganiro runaka reka dufite akaruhuko gatoya mu kanya turagaruka ngira ibindi byinshi nkubwira reka kubanga bw'ibyuma batuzamurire indirimbo nemeraga kwa beza babaho nagize ngo ndikuro umugani kera nkaciriwe babwiza bw'amashira
cyangwa inkuru ya kanjogera ubwiza bwawe nibwashirirora you African woman the one in a million yeah bye bye you're the queen of the season queen of the law yeah yeah hey baby got it mubyukura queen itare sikubeshya no mwisa wa turakomeje n'ikiganiro cyacu rero reka tukubwire ngo turagarutse nari nkikubwira impano ubwawe ushobora kuba ugenda wibitsemo ariko utazi ko ufite izo mpano koko tukwibutsa ko umuterankunga wacu ari Hillside Schools ikigo nakubwiye ko ari ikigo cya mbere ikigo giherereye mu karere ka Nyagatare aha ese wowe ku ruhande rwawe urabona wifitemo iyihe mpano reka tukubwire ngo kandi noneho mbanze nkukundishe iki kigo by'umwihariko kugashya kamaze kugaragara ko kagiye kuboneka muri iki kigo cyangwa se katangiye kuboneka muri iki kigo nakubwiraga ko abana baho basigaye bahabwa umwanya uhagije wo kwisanzura gukora deba zitandukanye guhangana n'ibindi bigo mu biganiro mpaka kandi byose bikorewe hariya ku kigo cya Hillside Schools mu rwego rwo kubafasha gukomeza gukarishya ubwenge bwabo ese uyu mwana wawe ntabwo ushaka ko aba uwa mbere mu kumenya uburyo cyashobora kuyobora ibiganiro runaka kuyobora ibirori runaka ese kubasha kwiyubaka akumva ko azavamo umuyobozi w'ejo hazaza kandi noneho kandi gashya nuko nta mwana waho uzajyuvayo atageze gute atazi ubukorikori cyangwa se atazi imirimo y'amaboko kubera ko iki kigo noneho cyashyizeho gahunda cyangwa twavuga ko ari nk'irindi somo yuko umwana ashobora kugira gute umwana ashobora kuzayafata umwanya we nko ku munsi wo kwa gatanu nimba ruzi gufuma ari umukobwa akagenda akajya muri atelier icyashyizeho amatelier umwana azajya agenda akigiramo ibindi bintu bishobora kumufasha mu buzima bwe bwa buri munsi bishobora kumufasha aho agenda hose ku buryo nubwo waba ugeze hanze mushobora kwibumbira muri cooperative mukikorera akazi kanyu mu gihe mutarakomeza kaminuza ndetse cyangwa ukaba wakwiga kaminuza wirihiye dore ko kuri ubu ngubu amafaranga kugira ngo yabone bisaba ko uba wayakoreye aha ese wabuzi ko noneho bagushyireho swimming pool swimming pool umwana washobora kuba
ari umwana uvuka mu mujyi wa Kigali ni urugero, ari umwana uvuka Huye, ari umwana uvuka mu Mutara, ari umwana uvuka ahantu henshi hatandukanye, akaba yaramenyereye ko mu bihe by'ibiruhuko umujyana kuruhuka ukamutwara kuri hotel runaka akagenda koga akajya akumva ko umubiri we agakora siporo yo koga. Reka tukubwire ko noneho ubu ngubu ikibazo cyarakemutse mu kigo cya Hillside Schools bagushyiriyeho piscine, aho umwana wawe azajya agira gute. Ubu bagiye kugukorera piscine kandi iri ku rwego rwiza, piscine y'abana, aho abana bazajya bigiramo koga, utazi koga akaba yakwigiramo, akaba yagenda agahura n'umwarimu akamwigisha koga, noneho ukabona wamujyana umwana wawe mu marushanwa yo koga. Ese umwana wawe aramutse asohokeye igihugu, tuvuge wenda nimba ari under 15, sinzi nimba u Rwanda rufite ikipe y'abantu boga bari munsi y'imyaka 15, ariko tujya tubona impano zitandukanye nko ku mateleviziyo yo hanze nk'abana bari mu marushanwa yo koga. Tubundi tumenyereye ko amarushanwa ayo marushanwa akunda kuba muri Jeux Olympiques, ariko hagati aho ngaho izo akaba ari impano buri wese ashobora kugira gute, kuba yatangira umwana we igiti baravuga ngo kigororwa kikiri gitoya. Kuba igiti kigororwa rero kikiri gitoya, birashoboka ko n'umwana wawe ashobora kwigira muri Hillside Schools, yarangiza akigiramo no koga akaba yajya muri gahunda zo ku sinzi ukuntu mba mbona babyita gukubita umuvumba. Wenda njyewe sinzi koga, ariko wenda yo mwibase yo nayoga, ayo mwibase ndayoga cyangwa yayanda manuka hejuru nkayoga. Ariko umwana wawe witana n'amahirwe yiwe, wimwikira amahirwe, mujyane umurerere mu kigo cya Hillside, aho azabona ibikoresho byose bimufasha kuruhuka, azakina imikino itandukanye, aho azakorerwa siporo zitandukanye arimo karate, football, volleyball, ibintu byinshi bitandukanye, imikino myinshi ifasha umwana wawe kwiga. Ese umwana wawe yaba afite gahunda kimwe ikoranabuhanga? Turi mu isi yiruka, turi mu isi y'ikoranabuhanga. Umwana washobora kuba afite impano yo kuvumbura, akaba afite impano yo gukora ibintu byinshi bitandukanye, akaba afite impano yo kuba, tuzi ko hari inzobere kuri mashine ashobora kugenda agahakinga. Ese ushobora gusanga umwana wawe afite gahunda yo kuba yahakinga kandi we kubwe atabyiyiziho? Ese urakeka umuntu uhakinga adashobora gukora ibintu byinshi bitandukanye? Ashobora gufasha kurinda umutekano w'igihugu, babandi batere igihugu binyuze ku ikoranabuhanga. Yawurinda bitewe n'iki? Nuko ari umuhanga kuri computer. Tuzi ko ubu ngubu ikoranabuhanga rifashe byinshi, kandi tunishimira ko igihugu cyacu, u Rwanda rwacu ruri muri iki. U Rwanda rwacu rufite gahunda nyinshi, rufite udushya twinshi mu bijyanye n'ikoranabuhanga. Ushobora gusanga rero umwana wawe afite byinshi ashobora gukora, hari abantu barwanya igihugu muri rusange binyuze kuri internet. Rero ashobora kuba ari umwe nawe uzagenda kanoneho akarwanya babandi, ushyizeho uvuga u Rwanda nabi wakaruvuga neza, bitewe n'uko nawe azi kuba yakoresha mudasobwa, kuba yakoresha social media zitandukanye. Nakubwiraga gashya kari muri Hillside. Ese umwana wawe ntabwo ushaka ko akura yitoza wenda kuba umunyamakuru? Ashobora kuba umwana wawe ashobora kuba yakura aba umunyamakuru. Reka tubabwire ngo noneho ikigo kirimo kubakorera studio abana banyu bazajya bitorezamo kuba bakora amakuru, nk'uko mutubona kuri televiziyo ya Goodrich. Umwana wawe nawe ukazajya umubona atambukaho ameze nk'abanyamakuru bose mubona bakomeye ba presentinga. None imagine umwana wawe azamutse kuva mu mwaka wa mbere wa secondaire cyangwa se kuva muri primaire yitoza, ese urambwira ngo azajya kugera aho twebwe tugeze, azajya kugera mu myaka 30-20 afite impano zingana iki? Ese azaba amaze kugira experience ingana iki? Kwaka akazi kuri iki gihe bisaba ko ugaragaza ko ufite experience. Ariko nimba yarakuze yitoza, agakura afite imfashanyigisho, agakura twavuga ko we abakura afite stage, akora afite stage, ese urakeka ko wa muntu wakoze pratique nyinshi atandukanye na wa wundi wize theory, nimba afite pratique nyinshi mu kumenyera kamera, mu kumenyera kweditinga, mu kumenyera gukoresha amaprogramu menshi atandukanye akoreshwa mu itangazamakuru, urumva ko azazamuka naba narangije kwiga
primaire cyangwa se secondaire azaba afite ububasha bwo kuba yagenda akavuga ati ese mwokabyaramwe mwanyemerera nkaza nkafatanya nawe deje bazamubaza bati ese haraho waba wari zitangazamakuru azahita avuga ati narigize mu kigo cya Hillside Schools kubera ko dufitemo heg cyangwa se hell ishobora kugufasha kuba umunyamakuru utanagombeye kuminuza ngo ugire gute ubashe kugenda wige itangazamakuru muri kaminuza ngo uvuge ngo mfite A0 muri journalism ariko urumva we icyo kigo kigufitiye iyo studio cyangwa se kuba kigufitiye imfashanyigisho umwana wawe azazamuka abasha kwitoza umwana wawe azazamuka afite koko experience mu bijyanye na ya myigire mu bijyanye no gupresentinga ayo makuru nakubwiraga ku mpano ijyanye no kuba umwana wawe yaba umunyamakuru kandi binyuze abiturukanye hasi akarinda azamuka. Reka tukubwire ngo muri iki kigo imyanya iracyahari ariko ushobora gushiduka gato ugasanga imyanya yarangiye. Ntarirarenga ntago igihembwe kirageramo hagati birashoboka ko ushobora kubona amahirwe y'uko umwana wawe yarererwa mu kigo cya Hillside. Ndagaruka rero mu kanya nkira ibyo nkusomera wena mu bantu bagiye batezwa imbere n'impano zitandukanye yaba bo hanze yaba nabo mu Rwanda ubundi mu kanya gatoya nze kugaruka nanone nakira umuyobozi w'ikigo cya Hillside mu gihe arabamaze kugera muri studio za Goodrich TV naho mu kanya. Ikigo Hillside Schools Matimba cyongeye kubaha ikaze ku isoko y'ubumenyi. Babyeyi mwese mufite abana bageze igihe cyo gutangira amashuri, tubahaye ikaze mu kigo cyacu. Abaturuka mu ntara banyura mu mujyi wa Kigali kandi nta mpamvu yo kujya Nyagatare, kuko byose muzajya mubikorera igikono muri etaje yo hejuru ya Rwanda Form. Tubafitiye amashami akurikira: HEC, MEC ndetse na REC. Abifuza ubumenyi ngiro kandi namwe tubahishiye byinshi. Imyuga itandukanye harimo gusudira, kudoda ndetse n'ibindi byinshi. Ku bindi bisobanuro hamagara 0788 30 35 16. Ikigo Hillside Schools Matimba giherereye mu karere ka Nyagatare mu ntara y'Iburasirazuba mu murenge wa Matimba ni haruguru ya gare ya Matimba. Hillside Schools Matimba, invest in education.
Ya, tugarutse mu kiganiro cyacu rero, ikiganiro The Talent Show giterwa inkunga na Hillside Schools, ikigo nakubwiye ko giherereye mu murenge wa Matimba mu karere ka Nyagatare, intara y'Iburasirazuba. Nkuko nakomeje gukurarikira rero nakubwiraga ko turi buze kongera kwakira umuyobozi mukuru w'iki kigo cya Hillside Schools, ikigo nakubwiye nakomeje kukubwira ibyiza byinshi twatuguhaye ikaze muri studio za Goodrich. Ah, murakoze cyane. Mwakongera mukibwira abadukurikiye mu rwego rwo kugira ngo bongere kumenya ese koko turi kumwe nandi. Okay, murakoze cyane. Nitwa Gashumba Tade, abandi perezida w'inama y'ubutegetsi ya Hillside Schools, ubona kuvuga primary and secondary. Noneho nahoze mbabwira nti maze iminsi nsura ikigo cya Hillside mu itangira ry'amashuri, mbabwira nti noneho na n'udushya twinshi duhari nano, ariko noneho ntabwo ninjye wabivuga kubera ko murahibereye, mushobora kutubwira muti nahoze mvuga nk'abana bazajya bateza imbere impano zabo binyuze mu ki, binyuze muri koga, aho bazakorerwa swimming pool, aho bazigishwa kuba bagaragaza impano zabo zijya binyuze mu biganiro mpaka bitewe na studio bazaba barimo kubakirwa, ese koko muri iki kigo utudushya mwadutekereje mute? Ugataho utekereze bishingiye ku buryo tubona urubyiruko rw'ubu rumeze, tuvuga tuti turufashe mu nzego zose, yaba mu kwiga bisanzwe, yaba no mu kwiga imirimo y'amaboko ishobora kubateza imbere cya gihe urabona urubyiruko rw'iki gihe ubu bose bamaze kugenda bajijuka, kandi mu jijukire yabo ugasanga hari usanga ubushobozi ntabwo akarangira secondary, ugasanga abuze amafaranga amujyana mu university. Niho twashije tuvuga tuti twabafasha iki kuri uru rubyiruko, yaba afite ubushobozi yaba atabufite, turavuga tuti katubagisha n'imirimo y'amaboko kwikorera kugira ngo naramuka abuze na Merlin Valley ahite atangira kwikorera gushinga, agira icyo akora mbega mu buryo bwo kwiteganyiriza. Nanone umwana iyo yiga aba ashaka kugira ngo agire icyo ageraho. Muri urwo rwego rero twavuze tuti abana katubashyirireho imirimo yo kwiga kudoda, kuboha, no koga. Koga turiyo turabiteganya, injujuke zirimo zirabyigaho aho tuzagura ibyo bikoresho kugira ngo batajye koga, kwiga koga, urabona no koga nabwo bifasha umwana mu mibereho myiza. Hari rero kujya ubona mu mahanga abantu bajya muri competition, no mu Rwanda ahangaha byaratangiye competition zo koga, ikoranabuhanga, kwiga urabona nk'amwe muri abanyamakuru. Ubu iyo studio tuzayikora ariyo kwigisha abana kwitinyura kugira ngo ahagarare imbere y'abandi agire ijambo abashyitsaho, akaba ariyo mpamvu dushaka gushyiraho iyo studio kugira ngo abana bajye bamenya kuvuga neza, n'izo debates bajyaze bakora tujya dutumira amashuri yose atwegereye, ndetse n'ari hirya yacu urabona twegereye n'igihugu cya Uganda, tujya dutumira n'abambarara bahihi bazi muri iyo studio, abantungamo mbarara za Rubare Kabare hose bazajya baza tubatumire baze tugirane ibiganiro nabo kuri iyo studio yacu. Niko kamaro zaduhiye zabatumariye n'umwana kugenda no kwitoza kuba umunyamakuru hakiri kare. Nabo tukabishishikariza urabona abanyamakuru muri bake, ntabwo muri benshi cyane mu gihugu, kandi na televiziyo nazo ubundi nkeya, kandi abantu basohoka ari benshi, mbega dushobora no kuba twanashinga n'iyacu bishobotse n'abana bacu bakajya
babigaragaza bigaragaza umugaragaro nababyeyi naburabona bari mu cyaro kugira ngo nabo bagaragaze ibikorwa byabo ni ikintu kizaba kigiye gufasha abantu by'umwihariko kuzamura akarere n'intara muri rusange umuntu noneho yakwibaza ngo nahoze mvuga ku bijyanye n'imitsindishirize mbwira ababyeyi nti nicyo kigo cya mbere umuntu ashobora kwigishirizamo bitewe n'uburyo ki abana baho batsinda by'umwihariko amanota y'abana yarasohotse abana bo mu wa mbere n'abo muri Tronkome ese noneho wenda batagira ngo nabeshyaga nababwiye ko abantu bose batsinze kuri first class ese koko byaba ari byo ni inkuru y'impamo tubihamye mu by'ukuri ubajije ikintu cyiza cyane kandi giteye amatsiko ku burundu icyo nakubwira cyo ntabwo wabeshye niko bimeze rwose baratsinze neza ushaka kubihamya yajya muri rebu akareba akabaza ati ariko ndashaka kumenya hirusayidi byagenze zikunze byagenze gute ibintu birigaragaza rwose ntabwira uburimo birigaragaza baratsinze cyane kandi neza paraporo n'ishuri ryo mu cyaro nka ririya abantu kubona kumva ngo ishuri ryo mu cyaro riratsindisha no kurusha abari mu mujyi harimo amashuri yo mu mujyi muhanganye tuhanganye kandi tukanabarusha bamwe bose si bose ariko bamwe muhatanira kujya mu myanya y'imbere gusa ese noneho nka uburezi umwana ahabwa gute kugira ngo umwana koko abaheshe iryo shema ryo kuba yatsinda cyangwa se ishuri ryose ritsinde mwebwe ni nakahe karusha umufite cyangwa ni irihe banga ryanyu nimba mutagiye kurimena kuri bose babireba nta mabanga arimo kwigisha no kwigisha bituruka ku muhate kandi urebye abarimu bose baba barize bimwe iyo bavuze ngo umuntu wize mu mashuri nderaburezi burya wese aba ari umwe niko biba bimeze baba bameze ariko bituruka ku mwete bigaturuka ku mwete ariko nanone natwe bayobozi tukabishyiramo imbaraga ntiturekere ntiturekere abarimu hari umwarimu uza akazi ke avuga ati koko nje kwigisha abana b'abandi cyangwa bari abanyarwanda hariho unuza avuga ati agaragare nk'umwarimu ku kibaho ariko nta meseji aha abana nziza iyo rero adafite umukurikirana akoma atukomeza atanga ubusa twebwe dusigaye tuvuga tuti nkange ndavuga nti ubu ni umurozi n'umwarimu w'umurozi ntabwo ari umwarimu wigisha neza iyo rero umaze kukumenya gutyo ntabwo tumarana kabiri kandi rero iyo mubwiye nti kora iki ntugikore usanga icyakuzanye ari amafaranga abo babo tubita mu cyongereza bita tageti wakazi umuntu uba utegetinga amafaranga gusa byonyine ukwezi gushira impembwe ariko nk'ubu ngubu rero njyewe ku bwanjye ntabwo mwemerera nta n'ubwo ofukosi iyo umuretse akakugeza gutyo usarura ubusa namba abarimu n'abantu bafite ubwenge baba barize baba barabyigiye ni nk'uko barabona njyembara mbabwira nti iyo mumubwira ngo umwana yakoze tesiti yabonye amanota hasi ya 50 yabonye hasi ya 60 abandi bakagira 90% kandi biga mu kirasi imwe kubera iki uriya mwana ari hasi we aba hasi kubera iki iyo rero bakurikiranye gutyo ntakibuza abana baratsinda ntakibuza n'umwana iyo umwiyeretse ko ugomba
ko ari wowe umugize ugomba kumuha ubwenge na warakumvira arakumvira kandi akakora ibyo umubwiye buryo umwana kuba umuswa bityo biterwa kuba umuswa yego simvuze ngo bose baba bagira ubwenge bumwe ariko hari ho noneho ubu udafite umwitaho umukurikirana ugasanga yabaye umuswa bikabije hariho abaza bavuga bati umwana wanjye yarasibiye umwaka ushize none ndagira ngo murebe uko mwamungeragereza ariko bishobotse mwamugumisha muri uyu mwaka akamubwira no twebwe siko bimeze uwo mwana muzane tumushyire mu klasi byo kumusabira kumusubiza inyuma byihorere twebwe tuzabikubwira dusanga binaniranye ariko ugasanga uwo mwana yari yarabuze abantu babiri yari yarabuze umwarimu abura n'ababyeyi bamwitaho kuko kuntu umwana ataha ugasanga abuze ababyeyi mu rugo umubwira ngo kora iki akigira kuri ka televiziyo yajya kugarura test cyangwa homework wamuhaye umwarimu yamuhaye ugasanga nta n'icyo yazikoze kubera ko yashyitse yikinira kandi noneho nanaza n'umwarimu ntamuhe ka time cyangwa igihe cyo kumukurikirana nibura areba impamvu atakoze izo homework ya turimo kugenda tunagana ku musozo w'ikiganiro cyacu ariko noneho hari impanuro runaka mushobora guha nk'abo barimo nk'uko mwarimo urimo kubikomozaho cyangwa se ku bantu bakurikiye talent show bakaba mukaba mufite andi matsiko mwabatera kugira ngo nabo ubwabo bajye babasha nimba afite impano yo kwigisha nimba afite impano yo gukora ikintu iki nawe abashe koko kukinjiramo akinjiyemo neza okay icyo nagira icyambere abarimu ibyo navugaga nta mwari w'umuswa w'umuswa kandi nta mwarimu babe nta n'umwana ubumuswa umuswa umwarimu w'umuswa baba ari ubwende bwe icyo akora aba atakizi icyo bita professional teachers umuntu umwarimu uri professional wize ntabwo yakwemera ko umwana we abumuswa ndabagira inama yuko niba baba bahawe akazi k'ubwarimu kandi ariko bigiye bajye bakomeza bakurumbize umwuga wabo bakurikirana abana babo bibigishe neza babashyire ku murongo naho iyo bigeze gutyo ntakurikirana umwana uwo yaje kwigisha basa nk'aho nawe adakwiye no kuba afite iyo mpamyabushobozi y'ubwarimu binashobotse babiduhereye uburenganzira ubwo ndavuga rebo kavuga ati mujye mudukurikiranira abantu bafite impamyabushobozi z'ubwarimu ariko ntibakurikize amabwiriza y'ubwarimu ntibanabihe n'agaciro tujye tubabandikira tubaboherereze babahane cyangwa babake neza impamyabushobozi ibyo bintu byazamura ireme ry'uburezi byazamura ireme ry'uburezi na wa wundi wazaga sambiri y'inkwere y'urwagwa akajya mu bana akigisha ushobora kubwira umwana ngo ntumwitabe cyangwa ntumwinzoga kandi ari wowe waje ruguhumuraho ubwo wumva rero ntacyo uba wigisha ntabwo ushobora kuvuga umwana kuki ukererwa ukamuhanira gukererwa kandi ari wowe uza ukererewe na subject wagombaga kwigisha niba wagombaga kwigisha saa moya cyangwa saa mbiri ukaza saa tatu ubwo ntacyo uba umaze genda bibaye ngombwa rebu cyane cyane ko biri mu nshingano zabo na abasipekiteri babo bajya baduha ubwo uburenganzira tukababoherezana byaba ngombwa ndabisubiramo byangombwa bakabaka izo mpamyabushobozi baba bafite babaye bafite ubushobozi ya ni impano rero nziza mutanze ni impano y'impanuro reka duhe umwanya bagenzi bacu n'ubundi mu kiganiro cy'ubutaha
mushora nda kuzongera mukigomwa mukageruka tugacumbukura aho twari tugeze mukagira ubundi butumwa bwinshi mutanga kandi tubwira nabantu bose ko iki kigo muri rusange nkuko twakomeje kubabwira cyangwa se nkuko twakomeje kubararika ko iki kigo ari ikigo kirimo kubategurira ibyiza byinshi kandi umuyobozi w'iki kigo akaba yabasobanuriye byinshi mu buryo butandukanye reka tubabwire ngo ikigano cy'uno munsi The Talent Show reka tugicumbikira hangaha tuzongera guhura ubutaha ku cyumweru gitaha turi kumwe mwari kumwe nanjye Prince P cyangwa se Imana yangu Jean Paul hamwe nari mfite n'umutumirwa wanjye umuyobozi w'ikigo cya Hillside Discours Matimba giherereye mu karere ka Matimba intara y'Iburasirazuba Mzehe Tade rero naho utaha reka dusabe kubahanga bw'ibyuma batuzamurire indirimbo bye bye ciao ciao